Mabebe nshaka kumenya ikintu cyatumye umpagarika hano reba ni ku muhanda y'iki n'iki umusitari nkanjye. Ako se wowe rero ikibazo cyawe nakubwiye ibibazo twafite ntabwo ushaka kunyumva uhora wigize nkaho bitakureba ubundi bimeze bite. Ibibazo Mose birabona ari ibisubizo noneho. Ako kadenesi ndeba sa ako gapira kakuri kunda nikumbwira ngo nibibazo. Yego akadenesi ubu nibwo utangiye kubona ko ari akadenesi. Ariko nanjye narumiwe je makatanye je narago ubu se uburi wese azazambwira ngo umva nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya ejo bundi nagwamage nkubwira ko ntwite utangiye kumbwira ngo ndikumva ntazi ngo reka dore tubiganire noneho twahuye nshaka umwe igisubizo kiye vuba kandi none se inda hari ikindi kijyamo si ibiryo urashonje se base ngo ibiryo ese ubundi mu mutwaye haruzuye ufite icyo kibazo none se urabona hari ibintu birimo umva rero nkubwire mbere na mbere kiri kimagaritse hano nyine nicyo nshaka kumenya noneho si n'urukundo ngufitiye gakundwe na Nyabarongo cyangwa nyine ibyo kunkundwa Nyabarongo dore ngi hano hepfuma no kwisange unyumva neza dushaka gukuza niyo urashaka kuza mwiyo ndabishaka vuba nta n'ibintu byinshi ahubwo bazagukuramo n'amara nkaswe ngwiye ukoramwe amara baba yesi hagize se umva yuko ari je ceka babanze bakurema yawe uri kumva ejo bundi narabikubwiye kabwirwe inkuru mbere na mbere tujya kubikora nakubwiye ngo wakambaye kondo urambwira ngo nabya kondo ngo kondo ntabwo wishimye ndakubwira ngo nuramukubiciriye mu byuciramo nagara amazi kumva waciremo n'amaraso kuko byavuyemo umuntu cyaka rero kwikura ariko urakagori ubundi se ko byemeye ngakoreraho gakorera umuntu ishyushye gukoreraho ntago ari wowe ntago wambwiye nakubwira ngo tujye ku muhanda kwizana ukavuga ngo hoya ngo ntago wabyemera ngo ubushaka kwinezeza dore ibyo winejejemo dore cyavuye muri kumva kandi njye urebye ukuntu umezerewe ukuntu nzi ntago nshaka kujya nirwa nzengurukana iminja mu mugongo n'iki bamubwire mo bebe bamubwire sha yego bamubwire mo bebe nta foto burya nta cyabaye ariko se imbere wahereye wisaranga hano ku muhanda kuki utambwira ikibazo ubundi ufite niki mba rero nkubwira ikibazo mfite nakubwira ko nshaka gukuza nta matwi ufite ubundi okay n'amafaranga ushaka muri make none se kuki ubundi atari byo wahereye kuva karumbwira ngo ufite ibibazo unyereka ngo indase bundi bose ntibagira inda none sabana bari ibisubizo nangahe se ubundi ushaka amafaranga tubyoroshye mbwira nangahe ushaka ahubwo se ufite angahe yafite menshi wanambwira ushaka mereza ufite yo biravuga none nsigare ntunzwe mereza ifite biravuga bana wininza ikibazo ufite n'amafaranga yego se kutavuga umereza ukaburi kuvuga nyenyenyenye kiravuga amafaranga rega amafaranga ari ngo urashaka yose ndashaka amafaranga menshi nanziye ndoza mvuye kwikuzamo nakubeshisha ndayaguhanishije kuko umuryango wacu reba iwacu mukuru wanjye ni dogiteri biravuga by'abadogiteri n'abashije rukunywa neza baramutse babonye bana gerega ndi umusitari baramutse bamenye yuko jewe udashaka njya kugusebya ahantu hose nateye ifuku inda rwose mbasha umva byanankora naba twaba tunasebye ahubwo undi se amafaranga se ninyagwasi igiye kuyakuzamo inda undi se wamubyaye ukamureba arakumarira okay sa amafaranga ushaka iki ni igihumbi zakumara iki cyane ushaka uyavume mpereza icyo nshaka se ko tutajyana isano ry'amaraso we ntabwo nakubyarira pe reka bananseka ese ntahagije arahagije twajyana nubwo wantinda uragiye ngo ugiye kunkurira mwe genda umbagire uyikuremo uzagaruka uze ngo he nayo gukurikiriyo gakurwamo amaso n'umutima tubyaranye bakagenda ubusa
ngaho icara. mbega ahantu hatuje hari amafu aha harakonje no kubera n'aka gasima dore barimo barabigomagura ubu bariho barahakora niyo mpamvu nk'urakunda ndi kubona uri kuvugurura wewe ndakuvugurura nanjye ngiye kuba mu dusima nk'abandi bose ntimuta kuba mu byondo bya birengana ariko uranabisada uranabisa neza mwari muraho turaho se yewe nanjye kubera turaho se ntabwo urahaje reka ibibazo biba ari byinshi sindeba ukuri wese wumva reba ari imvutsi wanabimenya ariko mbere na mbere ikintu kizanye hano rero ntabwo ari amahoro ndashaka hari umuntu yandangiye muri iyi minsi ko nyine ngo barakurangiye ngo iki hari umukobwa tuziranye yandangiye hano kubigira imiti yo gukura nyine arambwira ati wamfasha dore ukuntu muri ibi bidabizi se ibyo guheka reka intebe zawe ndetse kuvuga ngo ibintu byo guheka ko muba mwazitwaye mubishaka dore aho igeze n'imvutsi ahubwo njye naringize ngo uje kuntwara ngo nguherekeze ujye kubyara oya ntabyo kumperekeza reka umuntu wayinteye ni imbwa ni imbo none se ko yayiguteye ari imbwa ari n'imbo wenyine ukarindira ko igeraho nkaba ndeba igera mu kanwa reka nabimenye nyuma ntabwo nari nzi ko yewe ufite n'inda mbi ndabona bazana kubaga iyo nda yawe ni mbi rwose mbiri mu mutima ibibazo kandi noneho bumve ngo reka n'umuryango w'iwacu bahita banca nicyo nshaka kugira ngo uyinkuriremo nsubire uko nari none se uwo mukobwa wabikubwiye ni uwahe ko muzamurenge ni umukobwa hariya kwa mariya bataguherekeza se bakugeza aho haruguru y'igishanga kuko yaba yagiriye mu kazi ntabwo yabona umwanya gusa ntugiye agatoki arahanyereka nanjye ndanyoboza ni iya kangahe si iyo ndukuyemo zingahe ni iya mbere iyo ni iya mbere ni iya mbere gukuramo inda ya mbere ko bigora urampa amafaranga angana yewe ukaguruka wigendera uko wirenga nta kabando kawe none se uwo mukobwa yakubwiye ko abandi mbafasha kugenda cyaze reka mubwire ntakubeshyega ko ukuntu ufite ibibazo ko ukuntu ushaka ntabyo ibibazo nta mafaranga nshaka uranga cyangwa ari ibihumbi 10 niba atari ibihumbi 10 haguruka wigendera wamaze twahise mutabi oya reka mwereke sigira umuntu w'intwari kandi intwari ugenda oya wimfurika uramfurika ni menshi ayo ngaho ni menshi cyane ntabwo aya mafaranga yafata ni ukuri kw'Imana cyaze ni nyiranzakuru oya ntabyo ntayo mfata agenda uzana ndi cyangwa ukande byabyo noneho uwo muhungu wayinena nuko ndi wabona nubwo nzatapeza kwinjiza ntabwo nyafata ayo mafaranga mu rugo bazanyica peza kwinjiza mbabarira ntabare basi ntabara nk'umubyeyi ndakwinjiza dore bimeze nabi ndakwinjiza n'abantu ariko nk'ubu bamfasha bakamfunga hejuru ngo yumve ubusa bwawe n'amafaranga wamuhaye umuntu oya nta muntu nzabibwira ntabwo uzabibwira none se uwo mukobwa ubundi yabikubwiye akubwira ko yaje hano ngo kwikuzamo nabo uwo mukobwa yabwiye ko nawe bimukoreye kandi bimukorera neza ubu ni urwembe ameze neza bicara aho ngaho urakoze mubyeyi Imana imufashije ko kindi kava uriya mukobwa ubu ntiyazongera kujya mu maguru ntiyazongera kujya mu maguru mbona n'abajya kubyara bagenda wenda reka nzamurebera agati hanze aha ngaho wumva undi niwe mubyeyi urazana inda urarara ubyaye kurusha kuyikuramo urashatse ngo mupfunyikire ikibiribiri ntabwo napfunyikiye ngiye gukuramo inda umwana arenda gusohokamo nguje gukuramo inda agakurwamo ibihaha mwagiye bakabatimika ngo mwazitewe n'imbwa imbwa igutera inda ahubwo reka nze nguhutume ujya kubyara byaze nk'abandi babyaze mwana yanjye umukecuru ukatinzera unagira ngo nyibyarire aha kandi icyo nashaka n'umwana pe nagire vuba banguke nabanguke bazajya no kumfunga hejuru y'ibihumbi 2 umpaye reka nguhutume ibyo ivuka ahubwo yere mu marembo bakujyana kwa muganga
iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Inda iri mu mezi 9 yibura irabura ararara byaye ngo aje kuyikura. Yego ndabashenyereza. Ndabona ibintu babiri kurya mu nda. Ibintu babiri kumfata mu kiziba cy'inda mba ntazi n'icyaribyo pe. Urushya nkugirire vuba ugenda rero. Ngirira vuba ariko n'ibiramo kabiri. Yego ko mana ahubwo se irararamo. Ntabwo iraramo. Ntabwo iraramo yewe. Dore rero turatujyana noneho uze guteka agacyayi. Ushaka guteka icyayi rero ukamuriremo. Utuvugute cyane ukamuriremo byose ushugunyemo mu cyayi. Ariko reka mbanze mubwire rero hari umukecuru nagiyeho bwa mbere arambwira ngo ingana gutya ngo ntabwo ntabyo yarazi. Ntabwo ivamo nk'izindi byo kuvuga ngo biravamo ikuzengereze, ahubwo iyi niyo nziza ivamo nk'ugiye kubyara. Ngeze reka ngeze kuko uzagaruka unzaniye amafaranga umpaye inote ebyiri. Ngaho ugera vuba genda abandi bantu bagiye kuza. Ngaho genda ihute uracyaha se urahazamuka. Koko ngaho ihute. Ngaho ariko igari weherega nari inyanze nta n'isoni mfite. Ndahubwo mpita njya kuyagura akagwa kwa Yohana akabando kanjye kane nta n'isoni. Amakuru ni meza mwana. None sana hecha. Sha umva hari umukecuru ubamo muri iki gipangu nawe mvuye kureba. Namushakaga nyine byihutirwa pe. None se umukecuru wamushakiraga iki? Wowe ntabyuzi usa ntabwo ureba mwana. Ureba ibintu byambayeho. Ukagira inkuru. None se urwaye urushwira. Have nawe ugakabimva nyine ikintu nari mvuye kureba. Nari ngiye kumura nyine ngo amagati mwana ngira uko nigenza. Usa urareba iminsi imeze iteho. Hagati nyine. Ko kugira gute? Ukura mama ni iki ubwo hari icyo utabonaho. Ushatse kuvuga ko yari none uri kubona ari idegede ikibazo cy'abantu benshi mane nkora kuruta nanenga n'abantu. None se umukecuru agira vuba. Yego arambwiye ati nta nubwo iri burare mu minota 2 nigasoma. Ubwo nukuva ngo ubuvuye utarabunywa we guza kunywera. Kugenda nyine abafite ibintu yambwiye ndi bukoreshe kumva ngiye kugenda bikore yambwiye atari kumva nimbuze umusuzura kwiye. Kagira inkuru rero. Wasanga ari weho naregiye gukora ugiye gukuraho amakuru. Ngwino tuhagarare hariya ni mu gacucu umbwire nyine. Nanjye hari ikintu ngira ngo nkubaze. Amagasenye. Senkisa. Ari senkisa niyo magana 5. Mama nawe kwigorera none se wowe kuri kubimbaza cyane kandi ukaba udatwite uri kubishakira. Reka nshoboye kuba ntatwite ariko narateye ni. Kagira inkuru cya gikobwa nabonaga mucomekanye se waje kukinjira. Niba kimbeshyera niba kitambeshyera ntabwo mbizi. Wenda we yahuye n'umuhange nuko utabizi nahuye na Nyarubwane ikisigaje ni ukumuka. Niba nawe wahuye niyo ni Nyarubwana niyo kugira inama yo kwikuramo. Yagiye kuyama se bigeze hesha. Aho yari reka ibyo tubyoroshye reka tubyihorere. Cyewe nanjye nagira kugira inama. Cya gikobwa n'ubuzi. Gize gutya. Sha niba ari ukuntu urareba sha twaryamanye ari kwa kabiri kuwa kane arambwira ngo namuteye inda mwana. Uyo nibyo ra. Ese byo waciragamo arwaciragamo mama. Isi ndigaragara mu minsi. Ndaka imikino mani we mbwira ibintu. Ntaje. Wihoreka mwere. Kugira ngo utange gukira. Nanjye rero urumva niba mukobwa mujyaneyo bayimukura. Kubera yuko iwacu bamenye yuko nateye kandi bambwiye yuko ngomba gukomeza nkabimanza. Urumva paka ari uko banshakiye. Rero uko babimenye bampitana.
aha ubwo wasanga nawe ugiye kuba nka cya gishwi cyambwiye ngo batera inda ngo batera inda baryama basambanye inshuro 60. Yego zitaruzura ngo noneho urumva muri izo shuro 60 nibe nawe ni nke ngewe biransaba ngo kuzatera inda ari uko mpoze uduturo turenze utwo papa yakoze ubwo sinzabye none wakoze amahane nta kibazo rero numbaza iby'ingenzi nyine njye gukora ibyanjye kuba byishimo kugira ngo nyine bishyushye kugira ngo rero tugiye kundangira kuba umukecuru bitaramenyekana. Umva rero ikintu ngiye kukubwira kumva umukecuru atanga umuti wizewe nanjye umuntu wamundangiye ambwiye ko ari vuba kandi nanjye niviriyeyo aramenyibwirira amaso ku maso kumva arambwira ati umuti nguraye ukimara gusoma ariya ngo yaguhaye iminota ibi yambwiye ati ubundi ni mu maseko yaguciye angahe mbaciye amafaranga 10 ntacyo ngewe ndamuha 20 ku buryo umunota umwe aba yihubujemo ubwo rero nkuranze kuko nshoboye gutsinda bakamenyekana umva rero nkuranze nta bintu byinshi kumva subanya hano nsohotsemo ugende wite winjira urasanga ariyo nari nsize nyine arimo arakubura n'uturimo twinshi kumva urasanga dusoje wegende tugera atagukorera feri kubavu ngo muhaye 10 aguha iminota 2 yuko ndabivuyemo yasiragera yegiye na 20 ubwo urumva yuko ngewe nibura umunota nawo ntugere wenda ace na 30 ndayamuha ahubwo reka ntwenyuke ngenda njye kuri icyo gikobwa kize n'umundi mite mujyana kwa mukecuru ahubwo umuhungu nagiye ubona akarenze sawa kambe nicaye niruhukire nde kuri gutinya kuko tugenda nyine urwaye iki nyine tugende icyo urwaye nyine bagikure oya tugende icyo urwaye nyine bagikure sibyo haguruka oya ngaba wicaye hano ngiye kumureba sibyo n'ubundi aze ayikuriremo na hano nta kibazo sibyo reka murebe kuko ntabwo nagenda tutamurebye ngo tugire baba we mana yanjye we ni ibice nono wewe reka ngewe mubwe none se urabizi nyine ntabwo tugenda kwa muganga oya nge ntabwo ndi gushaka inda nyine reka tubwire uno mukecuru ayikure uretse kwa muganga tugiyeyo umva tubyo kwa muganga tugiyeyo n'ubundi twagira gute yanda yabaho kandi nge ntabwo nshaka ibaho ahubwo reka nongera mubwiye nyirangare umukecuru we uyu mukecuru nawe katari kwitaba kubara nyirangare ni njyewe reka ufite ikibazo nyirangare mbabarira urwane nawe waramutse nawe uraryama ukaryamira kandi ubizi ko tugomba kuza kukureba aho hantu bazagushyirireho sekari ariko nyine ibyo reka tubireke iby'inzu yawe ntabwo ari byo by'ingenzi nari nzanye umusheri wanjye nagira ngo uturebere barebere iki se yabaye nyine urabona ameze nabi guhereza akantu bicaye oya ntabwo nicara ndabasanga iwacu ntabwo nicara ahubwo nyine nagira ngo ndebe reka nguriya ntabwo ari kure nguriya nagira ngo ndebere ndaremerewe none se ko ntacyo bikubwiye mukecuru nikira ndabyifatamo gute nta nakwibeshyeho ntabwo ari weho muvuzi ese nibeshye umuryango rako ndari uyu umwe wonyine uhari nyirangare rega ko ntabara rwose nanakwibeshyeho mubahe mba mu ntuzi mu gasyata hahandi mu nganda z'abagande uriya se yakubwiye karuha
uriya yambwiye ko ari wowe. Harya hari ahantu bambwiye ngo umurenge ngo wita Satisiki ngo iyo ugiyeyo ngo uca ikabuga. Mumaranye igihe kingana iki? Tumaranye umwaka. None se abantu bajya wanjye nagira ngo undwarize nyine uturebe. No, nagira ngo ndebe. Yego ye cyo mbakundira ngo arashuha nibageze wabonde. Yego ye rindu utekera se wahaga sheri hangane dore muganga uyu ni mama wanje sondi wakujya utambwira ko uyu ngo ari mama wanje wanjanye. Uyu ni nyoko ni mama wanje nye ntabwo wambwiye ko nta babyeyi ugira ye ni mama wanje rero uri nyine ntabwo simbizi ntabwo twana vanira kwa nyine ntabwo manzu mfashe nyine unkuriremo udufashe uduhuriremo iy'inda noneho wawe ibindi bizaza muje kunyereka umwana se cyangwa muje kugira ngo fata umugore tuje kumuhurira hati fata umugore wawe umuntu uragira tumumaranye umwaka yaragiye nari nzi bari mu mashuri none azanye tunamo wiwe ahubwo sheri njyana kwa muganga oya reka nyine oya njyana kwa muganga cyangwa umuperi ase weho warambeshye ngo nta babyeyi ugira utuma gutera inda ngabo nyine hagandi ariko se murani bintera n'isase bintera n'ikirungu waragiye urakamanika baragutanyagura none ngo nawe wagiye kwishyura ibyo wari uraza kubyishyurira kwa nyoko gakurwa